Yes, nguhaye ikaze rero ku kiganiro cy'uyu munsi kuri YouTube channel ya Mbabazi Odile. Niba ari bwo kigera hano, banza ukande subscribe kugira ngo hatazagira ikiganiro na kimwe kigucika ubutaha. Angaha rero tuhavugira ibintu bitandukanye. Ubu ngubu turi kuganira ku rukundo, tureba icyo Bibiliya igenda ivuga ku ngingo zirebana n'urukundo. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku mpamvu zitandukanye ukwiriye gutegereza ukaburetse gukora imibonano mpuzabitsina kugeza urushinze. Ntujye kure rero kugira ngo tubane kugeza ku musozo hataza kugira ikintu na kimwe kigucika. Impamvu rero ya mbere ukwiriye kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina kugeza urushinze ni uko bizakurinda kuba umubyeyi imburagihe. Imana rero ishyiraho imibonano mpuzabitsina yayishyizeho nk'uburyo bwo kororoka, nk'uburyo bwo kugira ngo abantu bagwire, umbyare, ubyare nyine abantu bakomeze bororoke ku isi. Rero nujya gukora imibonano mpuzabitsina ntibizagutungura uteye inda cyangwa se ugaterwa inda, kuko ni uburyo nyine Imana yashyizeho kugira ngo abantu bororoke. Rero nawe ushobora gutangira kororoka mu gihe utabigambiriye, ukaba umubyeyi imburagihe, kandi bizana n'ingaruka nyinshi zitandukanye. Nuganira n'abantu babyeyi bakiri batoya batabiteguye, bazakubwira yuko atari ibintu byoroshye. Noneho kuba umubyeyi urera wenyine ntabwo bizakorohera. Rero kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko urushinga bizagufasha kuzaba umubyeyi mu gihe wabyiteguye, urera n'uwo mwana hamwe n'uwo mwashakanye, hanyuma bigire n'ingaruka nziza ku mwana, kuko burya umwana yavutse muri buriya buryo nawe aba abangamiwe. Hari ibyo utamuha agomba, hari n'urukundo rwa wa mubyeyi wundi niba ari gabo cyangwa se ari gore yari akeneye atabasha kubona. Rero ni ukuri ndagusabye, byaba byiza wirinze gukora iyi mibonano mpuzabitsina mbere y'uko urushinga, kugira ngo wirinde yuko iki kintu cyakubaho. Reka rero turebe ikindi cya kabiri gikwiriye gutuma wirinda gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko urushinga. Kabiri yatuma wirinda gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko urushinga ni uko burya ukunda ubuzima bwawe, banza imbere ubuzima bwawe. Ni ukuvuga ngo mu gukora imibonano mpuzabitsina urabizi cyangwa se ntago wari wakabimenye, handuriramo indwara nyinshi zitandukanye nka sida, mburugu, imitezi n'izindi ndwara rero zitandukanye zishobora kwandurira mu mibonano mpuzabitsina. Rero kwirinda gukora iyi mibonano mpuzabitsina ni ubundi buryo bwo kwirinda yuko wakwandura izi ndwara. Rero rwose shyira imbere ubuzima bwawe, hanyuma wirinde kugeza igihe uzarushakira, uzarushingira, wirinde izi ndwara. Impamvu ya gatatu, niba uri umukristo urabizi yuko gusambana ari icyaha, kandi imibonano mpuzabitsina yose yakozwe mbere y'uko urushinga ni ugusambana, tutitaye ngo umuntu mufitanye na gahunda yo kuzabana ejo, niba mutari mwarahira, mutari mwajya mu rusengero, niba muzarujyamo, niba nyine mutari mwemezwa yuko muri abashakanye, rwose aho ngaho uri gusambana kandi nyine ni icyaha. Nk'umukristo rero kuba gusambana ari icyaha ni impamvu ubwayo yonyine yo kukubuza gukora icyo kintu, ukazarindira gukora sex ari uko warushinze, kuko Imana irema sex yayigeneye abashakanye gusa. Niba rero utaragira uwo mushakana, urumva yuko nyine ntago gukora sex ari ibintu byawe, uretse utegereze igihe uzarushingira uzayikorane n'uwo mwabanye cyangwa se muzaba mwashakanye, bizaba ari umunezero mwinshi cyane. Ikintu rero cya kane twavugaho cyagufasha rwose gutekereza ku bijyanye no kuba wirinze gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko ushaka, ni uko niwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko ushaka bizakurinda kuzagereranya uwo muzaba mwarashakanye n'undi muntu cyangwa se n'abandi bantu mwaba mwararyamanye mbere y'uko ushaka. Burya rero ntakubeshye, gushaka hanyuma ugasanga uwo mwashakanye hari icyo atandukaniyeho na ba bandi mwagiye muryamana birasenya.
birasenya kubera yuko ubu mugereranya na babandi ubushaka yuko ageza hahandi bagezaga ibintu byose nyine ntago ubu mufata nkawe ubwe ahubwo ushaka kugira ngo cyakigero babandi bakugezagaho nawe ari hageza kandi baratandukanye n'abantu batandukanye rero icyo gihe usanga bizana amakimbirane mu ngo ugasanga nyine bitumye rwa rugo washinze urushaka urwishimye ugasanga nyine rurapfuye ntago rugenze neza kubera yuko wakoze sex mbere yuko ushaka mbere yuko ushakana n'uwo muntu nyine mubana mwashakana ukajya umugereranya na babandi runaka yankoreraga ibi gutya none wewe wapi ntabwo bimeze gutya ugasanga nyine ntabwo wishimye kandi iyo utishimye nawe nyine arabibona yuko utishimye ne n'umuntu uzi ubwenge ugasanga mugiye kubaho mu makimbirane nawe makimbirane wari kuyirinda uri umusiribateri uri singo ukirinda gukora sex mbere yuko ushaka ikindi rero cyakangaye twakomerezaho nuko bizakurinda kubaho ufite umutima ugucira urubanza ukuvuga ngo numara gushaka na wa muntu wahisemo hari undi muntu mwaryamanye mbere nyine umutima uzagikomeza ukwibutsa uribuka runaka wumve nyine muri wowe ntabwo uri umwizerwa nawe ukumva nyine ntabwo uri umwizerwa buse abimenye ukumva hari ukuntu nawe umutima wawe udatuje rero kwirinda gukora sex bizakurinda kubaho muri ubwo buzima bwo kubaho ufite umutima ugucira urubanza bwo kubaho mu rwikekwe nakubwira ngo irinde gukora sex mbere yuko urushinga reka nze turebe izindi mpamvu ebyiri zisoza zakubuza rwose gutekereza gukora sex mbere yuko urushinga niba wifuza kuzagira urugo rwiza nk'umukobwa w'umukristo nk'umusore w'umukristo irinde gukora sex mbere yuko urushinga kandi rwose ukomeze wishimire ubusiribateri bwawe wishimire kuba uri singo wishimire yuko nyine igihe nikigera iyo mpano Imana yatanze yahaye abashakanye nawe nyine uzayumvaho nyine uzayakira indi mpamvu rero yatuma utegereza kuzakora sex ari uko warushinze nuko burya n'uburyo bwo guha icyubahiro cyangwa se kubaha uwo musashakana uzi buriya yasanze ari we muntu nyine mugiye gusharinga umubiri nyine mugiye guhuza imibiri biramushimisha yaba umukobwa yaba umuhungu rero ni byiza yuko rwose umuha iyo gift ukamuha icyo cyubahiro ko burya ntabwo yakishima ibaze nawe muri nko mu rusengero muri gusezerana ukabona nk'abantu nka batatu baryamanye n'umugabo wawe kuko mugiye gusezerana cyangwa se n'umugore wawe mugiye gusezerana batashye ubukwe bose barakurikiye ndabizi byakuderanja mu mutwe ntabwo waba wishimiye icyo kintu kumva gusa yuko nyine baryamanye nawe wakumva nyine ntabwo wabyishimira rero guha umuntu mugiye kurushinga iyo gifuti yo kwirinda kuryamana n'abandi bantu mbere ni ikintu cyiza cyane n'ubundi buryo bwo kumwubaha hanyuma dusoza ikindi kintu cyatuma wirinda gukora sex mbere y'uko urushinga ni uko burya kubyirinda ni ukwitoza kutazaca inyuma uwo muzashakana gute iyo waryamanye n'abantu benshi mbere y'uko ushakana n'uwo mwashakanye uba ufite ibintu byinshi mu mutwe sibyo ufite amahitamo menshi ufite opusiyo nyinshi uba uzi ngo uryamanye na kanaka biba bimeze uku runaka bimeze uku runaka bimeze uku rero uba ufite kujya gushaka hanze igitandukanye n'icyo ubona mu rugo iwawe ariko niba waririnze gukora sex mbere y'uko urushinga wa muntu niwe uzi ibyo azi gukora ni ibyo ngibyo nta kindi ubigereranya nacyo nta kindi nyine urarikiye kujya gushaka kubera ko wumva unyuzwe n'ibyo ngibyo nyine nawe nibyo uzi niyo mpamvu rero nagusaba nk'awe mukobwa w'umurokore wa musore w'umurokore ndetse nawe utarakizwa
byaba byiza wirinze gukora sex mbere y'uko urushinga niba wifuza kuzagira urugo rwiza rurambye rurimo amahoro rufite umunezero. Wakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi, reka nizere ko tuzakomeza kubana no mu biganiro by'ubutaha. Niba utarakora subscribe, banza ukande subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitaha hatazagira ikiganiro na kimwe kigucika. Nge rero ndodire mbabazi, dukomeze tubane. Wibuke ukande like, ukande share ndetse unaduhe comment, utubwire nawe niba koko bikwire yuko umuntu uri single yakirinda gukora sex koko kugeza igihe azaru shingira cyangwa se igihe azuba ku rugo rwe. Mwakoze cyane, bye bye, ndabakunda.